ngize udashaka kunegura umuntu urya inka y'umuturage ngo uri gitifu w'Ikamonyi unegure igitifu y'Umuhanga we byanze noneho unagire gutyo uvuga uti giwe ndi meya w'Rusizi uriya meya uhora biwanyuma w'ikirehe namukoraho iki kare mugenzi wanjye kandi ko Kirehe Rusizi Rubavu Kagitumba Kanyaruguru kare igihugu kimwe nk'abantu bahetse igihugu mujisha abanyapolitike bahangara kunyomoza ikitari ubukuri nkuko banyomozaga Habyarimana barahari. Turabasuhuje inshuti mudukurikiye, reka twizere ko aho muherereye muri amahoro naho bitameze neza tubabwire tuti uyu munsi byaba biba ariko ejo bikaba byiza no kwihangana. Turi kumwe na David Maréchal. David Karame, comment ça va? Bien. Tout d'abord ça va. En ce qui concerne bien, ça va bien à cause point de suspension. Ok. Uyu munsi hasojwe icyumweru cy'icyunamo n'icyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Gisozwa nk'uko bisanzwe kuva 2006 hibukwa abanyepolitike bitandukanyije n'umugambi mubi ndetse bakemera guharanira kwanga karengane ndetse n'irondamoko n'ivangura. Nibo bibutswe uyu munsi by'umwihariko n'umuhango ubera ku rwibutso rwa Rebero rushyingwemo abanyepolitike 12. Agathe Uwiringiyimana nawe uri muri bo ashyinguye ku gicumbi cy'intwari Remera kuko yashyizwe mu ntwari uretse no kuba ari umunyapolitike wazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Hanyuma David, bari abanyapolitike iyo bavuga niyo bavuga uburyo bahagaze bagaharanira ukuri, uribaza uti hagize ikindi kibi nubwo kitaba ari Jenoside ariko kiba abanyapolitike dufite ubu bari ku rwego rwo kuba baharanira ukuri cyangwa bahagarara bakavuga bati twamaganye ikibi? Uko ubibona? Uko mbibona ikibazo cyawe ni cyiza ariko simpakana ko kinagoye gusubiza ku mpamvu ndi busobanure. No kuvuga ngo mbere yo kumbaza icyo kibazo kikubwanjye ariko sije wibaza ni wumbaza nifuzaga ko nubundi uri nkumbaza wambaza utese. Dufate nk'urugero, urabona aba basore bo mu mitwe itandukanye y'ingabo za RPF babahoje igihugu. Urumva ushobora gushyiramo abakiri bato, ugashyiramo abari bato plutôt, ugashyiramo abari bakuru, ndavuga mu rwego rw'intambara na politique nkuko wabaye nkuko maze kumenya politique gusa ukavuga utese icyo wavugaga ntekereza ko kidateze kuba ariko kibayeho. Kibaye nyine kiramutse kibaye n'ubundi haboneka uyu munsi tuvugana imeme kwa 28 abantu baza ariko situation ikaba yayindi urimo kureba ntawe yifuje ariko abantu badukurikiye bakurikiye Primo Media TV babyumve neza. Haboneka abantu nk'abandi mu biganiro nkunze gutanga birimo icyo bita civic education, aba ikintu navuga nkunda kuvuga twita nita ngo u Rwanda ruhishe, the hidden Rwanda, Rwanda caché, Rwanda caché en cachette. No kuvuga ngo mbasa nk'ukaragteriza u Rwanda mu buryo bubiri. Busa nk'ubugaragaza u Rwanda rugaragara ku maso ku mipaka uko isusanyije ubuso abarutuye miliyoni 10 zingahe bla urimo kureba. Ariko nakunda gusobanura ko abantu bakwiye gutinya cyane u Rwanda ruhishe. U Rwanda ruhishe kubera ko u Rwanda ruhishe, u Rwanda ruhishe ruri en cachette, the hidden Rwanda urimo kureba. Rwanda anopaque ruri muri opacité ko nuvizo ndimi. U Rwanda ushobora kureba urinze kuzuminga, urinze gukoresha imibare myinshi cyane urimo kureba. Ni u Rwanda rutangaje ndetse binagoye ko umuntu utafunguye amaso utacukumye utagize gute ashobora kurugeraho. So icyo mbasha kuvuga ni iki ngiki rero. Umva mbere kuri example ntanze haragura idahuye n'ikibazo wambajije ariko iganisha ku kibazo ku gisubizo washakaga nuko n'ubundi u Rwanda rwariho kiriya gihe turi buzanemo n'abanyapolitike uvuze haruguru nta muntu waruremye. Urimo kureba kanije nta muntu en personne waruremye ngavuge ngo
ngewe ngiye kurekrita abanyapolitiki bashobora kwitwara gutya, mbahembe mbagire gutya ABCD, noneho wenda kugira ngo tuvuge tube open bahagame Habyarimana, kuko bona RPF in fact mu intambara yo kubohoza igihugu cy'u Rwanda Liberation War, RPF yari mu gice cy'amajyaruguru mu buryo bw'uruhembe rw'umuheto rw'intambara y'amasasu na politique bien sûr, ariko abandi nabo bari mu gihugu hagati, uri kubona bari ku ruhembe rw'umuheto ariko muri cadre ya politique. Ndumva nganisha ku kibazo cyawe urimo kureba, ariko abo bose ntekereza ko nta muntu uri warabarokirise ngavuga ati yo rekreto marahagaze, nta muntu wari washyizeho ibihembo ngavuga ati ibyo bihembo bakoreraga ngo bashira amanga abakombozi bajye gukina na RPF umupira w'amaguru ku Murindi, Gatabazi Feliciani, abo bandasingwa bazize jenoside abantu bagiye kwibuka uyu munsi urimo kureba, ba Felicien Gatabazi bishwe muri iyo myaka, ndetse hakava n'ibibazo bitandukanye birimo no kuba waragiye ukareba abo bandasingwa twavuze bapfuye, turimo kureba Bagatabazi maze kuvuga ruguru, sinibuka niba nanzamura mbaye yatakaje ubuzima muri icyo gihe, ariko ba Felicien Ngango, abo bose Bakame Andre n'abandi ni benshi. Iyo tugiye kuvuga amazina usanga ari igihe umuntu aratsitara kuri taryo, cyangwa se ba Joseph Kavaruganda cyangwa se akagira abasiga ntawe byateza amashyira, ariko bigasa nkaho wenda ibyo avuga bituzuye neza, nicyo maje kwiseguraho. No kuvuga ikire, no kuvuga ngo u Rwanda okay, kugira ngo bisobanuke neza, mu Rwanda ruhishe, mu Rwanda ruri hidden, mu Rwanda ruri kashe, urimo kuba Karinija, harimo ikintu gikomeye cyane Karinija, kuko je pense que regime ya Habyarimana n'abambari be n'abagendanye nabo n'iki byose abategereje jenoside kuri abatutsi n'iki amushwa, iyo baza kumenya ko genocide itazabahira kuko itabahiriye, bakabonamo RPF, bakabonamo n'abandi bafatira ko RPF ubwabo, kuko ino genocide yo mu Rwanda tuba twibuka burya igira ikintu cyo kuba bien sûr babaza buri wese n'isi yose ikayibabaza, kuko urumva iyo twibuka n'isi yose iribuka, ariko hari point ziri shobora kwita positive ntawe nshaka gushotora, urumva, ariko zitabura kuvugwa muri histoire yuko genocide yo mu Rwanda yahagaritswe n'abanyarwanda, genocide yakorewe abatutsi yo mu Rwanda yakorewe abatutsi yahagaritswe n'abanyarwanda, bitandukanye nuko yari kuba yakozwe, urumva, igahagarikwa n'ababiligi, igahagarikwa n'abajamaikani, igahagarikwa n'abakongo Brazzaville, igahagarikwa n'abazayirwa n'abaganda n'abatanzania, nubwo dukunda kunegura ibihugu bimwe ko ntacyo byakoze, ariko ntacyo byari kuba bitwaye iyo bihagarika. Ariko ntekereza ko kwihagarika kwabo byari kuba ari kimwe kiri positive, urumva, ariko amasomo yari gusigira abene igihugu b'igihugu ntabwo yari kuba menshi nkuko meze uyu munsi, harimo n'iryo ndimo kuvuga akanya ko yahagaritswe n'abanyarwanda ubwabo. Just no genocide yo mu Rwanda yakorewe abatutsi mu Rwanda ifite umwihariko, yakozwe n'abanyarwanda bakora genocide ku bandi banyarwanda, ariko inahagarikwa n'abanyarwanda bahagarika abandi banyarwanda. So ntatize mu magambo no kuvuga iki, no kuvuga ngo icyuko abantu bamwe bashobora gutekereza à gauche cyangwa à droite, yuko abantu babayeho muri kiriya gihe cyo guhangana, kuko genocide ntagiho mu buryo buri automatique, irategurwa ikageragezwa ikagira gute ikazakirwa mu bikorwa n'abayiteguye. Ntabwo byaba ari ikintu umuntu yavuga ko byagorana ko n'ubundi habaho abameze positivement nk'uko bamwe bari bameze mu buryo bw'igihe yategurwaga, igihe yabaga, ubwo ndashaka kuvuga nko mu basirikare, ngo wibaze uti ese ubundi genocide bayabura uyihagarika par exemple, kirumvikana neza, ngo wibaze yuko n'ubundi habura abanyapolitike baharasinga batesha umutwe undi wari wese bashaka kwitegura muri iki gihe turimo, kuko ntago abanyarwanda bapfiriye gushira bari beza bazima mu buryo bwari bwose, nujya mu mashami yose yagize abanyarwanda, nujya mu miryango yagize abanyarwanda yose uko ivugwa, ndetse hari n'abarengiwe ntera bakavuga ibijyanye n'amoko, bati amoko yose, ubwo umwe wese afite uko abyumva, nanjye mfite uko kubisobanura kuri kamera za Prima Media TV. Ntabwo haburamo intwari, ntabwo haburamo abantu batemera ibintu, ntabwo haburamo abantu bumva ibintu neza, ariko uyu munsi nabwo muri no minsi turimo ni igihe cyo kwibaza ibyo bibazo, twivuga twizera mu buryo bwo optimistic yuko bifite ibisubizo, ariko kuko nta genocide ibitegurwa yenda no kubaho, wenda hari ukuntu abantu banakwibaza bakavuga bati ni nawe haturuka icyo kibazo kuvuga ngo abo bantu baboneka, abanyapolitike bahangara kunyomoza ikitari ukuri nkuko banyomozaga Habyarimana barahari,
bijyanye n'ikibazo wambajije. Abasirikare uri kubona bano basirikare benshi y'usomye amateka yabo babohoje igihugu cy'u Rwanda, usanga tunahereye kuri ku ruhembo rw'umuheto cyangwa se abantu muri politiki bavuga kwinshi, bavuga intore z'urushije intambwe bagira gute. Turavuga perezida wa Repubulika y'u Rwanda wahagaritse jenoside kandi muko yarayoboye ingabo za RPA inkotanyi, kandi uzi ko mbere yuko aza kuyobora urugamba yaraturutse muri kaminuza yo muri Amerika. Erega Kayinija wanambaza uti biroroshye muri iki gihe turimo cyo ku isi imeze se njye ndimo kuvuga no kuntu isi ikayangana, ukayangana urabyumva, ibengerana iryoshye igize gute, tubifasha muri ubwo buryo. Biroroshye ko wabona umuntu muri iki gihe, reka tubibaze muri ubu buryo, wava muri kaminuza nziza cyane ya gisirikare muri Amerika akaza muri ibyo bihuru byo mu Mutara gukemura ikibazo runaka igihugu cyaba cyagize mu buryo bworoshye. Urimo kunyumva neza? Ese biroroshye ko twabona abanyapolitike nk'uko twabivugaga haruguru bashobora kuba tuvanye n'ibintu muri angle ya jenoside tukabishyira muri angle isanzwe ya politike isanzwe, twabona abanyapolitike wenda banenga ikibi, ikidatunganye, ikitameze neza mu bihe turimo no myaka ya 2022 gutyo bijyanye n'ikibazo wambajije, ndi gusubiza yuko bigoye. Icyo ntari ntari bugereho niyo kuvuga ko bidashoboka. Ikidashoboka naki muri equation mu bintu bijyanye n'imibare byo bita kubitsa, ngo ndandikubone ngo mbitse uyu nguyu kugira ngo kubona igisubizo. Icyo ko bidashoboka ndaza kukibitsa, ishyire en evidence niko mu gifaransa babivuga niba ntibeshye. Noneho turebe possibility na feasibility yabyo. Urumva igihe turimo kubera icyo uvuga ko bigoye, impamvu bigoye ni iyi ngiyi Kayinija, tutagiye kubeshyanya mu kigero abantu bikunda cyane. Tuturafasho bano bayobozi tunavuga bahagaritse jenoside yakorewe abatutsi, ujya gusanga ukareba elema yo kwikunda, ndavuga egoism, kwikunda ntabwo rero bifite umutima yabo, kuko ntabwo mbwira ngo muzehe pike perezida wa Repubulika mu rwego yari ariho rw'umuntu kuri ubutasi bwa Uganda ku myaka yari afite, ku igrade yari afite. Urimo kureba udashyizemo elema yo gukunda igihugu no kutikunda ubwe bwite. Kubivuga biba byoroshye bikomeye cyane cyane iyo dukomanta ku bantu bakomeye nk'aba ngaba, kuvuga ko bari kwigomwa imyanya, kuko Uganda yamuheje kwiga course ya gisirikare. Yashoboraga no kumusirikare wa Uganda Liberation War yavuyemo guhagarika jenoside yakorewe abatutsi, itahagarara yari gukomeza kuba majoro cyangwa akava muri Amerika aho ari peti ko yagiye muri kaminuza. Urimo kureba ndetse Kayinija akabasha no kwita ndashaka kuvuga mu nyumve neza kuba yakomeza inshingano zo kwita ku muryango, ukagorowinga up, ugakura abana bakabaho institution. Turimo kureba ariko ikintu cyo kutikunda, kandi ntekereza ko kwikunda ko kutikunda ko abantu kugabanuka, kandi kutikunda kuvamo kwitanga. Ndio ndatana ntekereza ko ibyo babikoraga batirebyeho, kuko ntabwo wakwirebaho ngo ujye kwishora mu birunga wari usanzwe uba muri high command y'igihugu cyigenga nka Uganda. Urimo kureba bose ugenda ubarebe, wajya kureba abafande Dodo bavuga ko bagize mu kuboza igihugu, wajya kureba ba general Ibingira, bose bakiriho. Urumva abimana yarindiye ubuzima bwabo bakabakiriho. Urajya kureba usanga harimo ikintu cyo kwitanga, kuko nta numwe ubuze ikintu yasize. In fact y'abantu bavuga abantu banyarwanda baga mu buhungiro mu hanze, harimo nabo mu gihugu byensire, kuko Liberation War intambara yo kuboza igihugu yagizwe mu ruhe n'abari hanze n'abari mu gihugu hagati, cyo tunacyongeraho. Usanga tudakwiye gutekereza ko umuntu wagurishaga inka ze kugira ngo atange ibyo abana bajya ku rugamba yarabuze ibyaryawe, ariko yaranyotewe igihugu cye, bikarengaho gutanga abana b'abahungu 3 4 5 ati mwese mugende. Urumva nshatse kuvuga ikiro kugira ngo ntaza kuhibagirwa, mbabarire cyane ntabwo nciye mu ijambo. No kuvuga ngo uwatekereza ko hashobora kuba shortage, urumva ariko rwa Rwanda ruhishe ruri ankashete, kuko ubwo ngubwo ntiruboneka, tuge tugomanta ku bintu biboneka. Urimo kureba wavuga ko ari shortage yo kwibaza ngo abasore tubona uyu munsi Kisimenti Giporoso bishima ni byiza. Urumva abasore tubona Biryogo bishima ni byiza, abasore tubona muri za kaminuza Harvard na hose babonye scholarship, n'abandi tuvugira mu gihugu byose tubishyiremo. Wabonye mu ishize abantu bibujumbura bakurikiye Bujumbura muri Central Bell bakoze no munsi mukuru banagaragaza uruhare bagize mu kubohoza igihugu. Kirango muri abantu bagaragaje kubohoza igihugu n'ubutwari bwabo, harimo n'umugabo mukuru w'ingabo uyu munsi, ubwo ko Central Bell ya developye ya producinze uwo twakwita uyu munsi umugabo w'ingabo z'u Rwanda General Kazura. Urimo kureba, so habaho kwibaza rero
aba basore dufite muri diaspora babagiye kwiga mu mahanga urumva meme n'urubyiruko dufite mu gihugu ubwo navuze ko kuboza igihugu byagizwemo n'impande zose z'abanyarwanda zose zishoboka havamo abantu bo kujya kuba mu birunga batizeye icyo bazarya ejo bahanganye na leta ikomeye ku mpamvu isobanutse abanyapolitike uyu munsi ikibazo bambajije kukijya ku nkono none dufite uyu munsi ashobora no guca ku muhanda hariya wacitse muri iyi minsi ni Bishenyi urumva just we kuko afite vewiti ishobora kunyura mu misozi urumva igenda neza pana imodoka isanzwe iri bugira ikibazo ntanabinegwe just ntanabona ko ari ikibazo ibi ntabwo turimo comparing na genocide abantu batwumve neza ariko turimo kwerekana ko genocide iri hejuru y'ibintu byose by'ibibazo nashobora kwihanganira noneho udashobora kwihanganira ibiri hasi yayo urumva n'ibindi ntabwo wabyihanganira ngiye niko ntekereza muri opinion yanjye so bishatse kuvuga ikiro ku kibazo wambajije ngisubize mu buryo n'ubu nasobanutse urumva no kuvuga ngo uretse Imana izigama u Rwanda ruhishe Rwanda natangira mvuga uyu munsi mu buryo buri butaro pack uburyo buri pack abantu byumve neza ibintu butaro pack ibintu bigaragara n'amaso ibintu bifite opacity ushobora kureba ifashije ibindi bikoresho bituma ubasha kureba icyo kintu par exemple haturungo hari microbe ariko you can't ntabwo ushobora kureba izi microbe tuzengurutse hano muri foyeza mu microbe udakoresheje microscope urumva ariko zirahari ubyemere hano turi hanga hari igihu ariko igihu ntiwakireba na oxygene udakoresheje laboratoire zabigenewe ariko ntibakanye ko bidahari ndimo kuvuga ndakoresha oxygene urimo kwireba se so bishatse kuvuga iki rero bishatse kuvuga ngo n'ubundi ibihe turimo uyu munsi ni ibihe byo gutekereza niba nicyo cyuho kidahari urumva ariko ikitari icyuho kirushaho kuba cyiza kurushaho cyabaho gute mu banyapolitiki niba udashobora kunegura umuntu urya inka y'umuturage ngo ube igitifu w'Ikamonyi unegure igitifu y'Umuhanga we byanze noneho unagire gutyo uvuga uti ngewe ndi meya w'Irusizi uriya meya uhora biwanyuma w'ikirehe namukoraho iki kare mugenzi wanjye kandi ko Kirehe Rusizi Rubavu Kagitumba Kanyaruguru kare igihugu kimwe nk'abantu bahetse igihugu mu mujisha uvuga uti apana kwishimira ngo nabaye wa mbere bampostinze bagize gute ibinyamakuru byose byamvuze ko nabaye wa mbere undi we yabo wa mbere ibyo bintu uri kuvuga biri kunyibutsa Perezida Paul Kagame mu mwiherero w'abayobozi bakuru cyagiye akomoza kuri Munyakazi na Honorable Vode avuga ati kandi buriyo bitagaragara mwari gukomeza mukabihishira none batabihishira in fact hari abantu barimo gufata igihugu cy'u Rwanda iki turimo sibyo bakagifata nka nyina wundi urimo kureba nyina wundi urufite ushaka kuvuga nyina wundi mukase n'ikindi ntacyo bitwaye ibyo ngibyo ntagira icyo nangiza muri societe nyarwanda no ku muryango nyarwanda wubatse ibyo byose birashoboka maze kuvuga haruguru iki tugora twese no guca bugufi no kwisegura ariko ntaho tuba tugamije gukomeretsa ariko nshatse kuvuga ngo hari abantu bafata igihugu nk'amvugo yateye uyu munsi nk'abatazamara imyaka 150 niho izivugo zose zituruka mu nta myaka 100 ntaki iyo uri umuntu utekereza igihugu mu buryo butari imyaka wanatekereza ku binyejana byawe kayenija nkubajije nabakurikiye primotive batatuga muri commentaire kuvuga igisekuru cyawe cya 8 byakugora ariko ntuhakane mu buryo butari buryo cyangwa ibumoso ko ufite aho ukomoka infete harahari nta nubwo nahazi kuba utanahazi birakubwira ngo ariko ngo either mu Rwanda ntabwo turi burenge tutitaye ku mipaka abadage bashyizeho n'iki byose ufite aho ukomoka ndetse tunarenze ubudage wanasanga warakomotse no muri Namibia cyangwa umuntu Namibia yakomotsemo urimo kureba abantu bakwiye kureba bagakanura sasa ikintu cyo gufata igihugu abantu bakakigira nkaho nta myaka 100 abantu bagafata igihugu bakagifata nkaho nk'ahari nyina wundi urimo kureba cyangwa se kitabareba cyangwa kibareba mu gihe gitoya hazanava cya kintu cyo kuvunishanya kwa generation ugasanga generation iravunisha indi ugasanga ngubu imihanda irimo kubakwa mu Rwanda irimo gukosora imihanda yakozwe muri za 80 nibutsa abantu yuko technology ziriho mu kubaka imihanda mu Rwanda no muri 80 zari ziriho ariko muri 82 ntabwo yazirebaga umuntu yubatse stade Amahoro muri no minsi hari igihe ikintu cyo kuvugurura amastade iriya stade igiye gushyirwa ku gihe kigezweho ariko ugiye kuza kumbwira ngo muri 80 nakangahe yubakwa na 7 itahwa ngo ntabwo hariho technology yo kuyisakara uzabumbeshye cyane kuko uzasanga za Wembley n'izindi zose kuri za 40 zari zisakaye sibyo sasa cyo kivuga ngo ndayubaka izasakarwa nundi niki ruswa izahagarikwa completely nundi uburezi we never know ntago mbizi giye nkurema kanje karenge
hanyuma David uku kutitanga no n'uwo mutima wumvikanisha kuma kudakunda igihugu no kutakirebera ahazaza heza ubona bituruka he twibereye ku banyapolitike twe kutitanguzana bituruka genda shima perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na guverinoma y'u Rwanda n'uburyo n'abacurabwenge b'u Rwanda kuko tuba tuvuga abo bose ariko haba icyo bita abacurabwenge b'igihugu bagomba kubaho niyo mpamvu habaye inteko zitandukanye hakabaho ibitekerezo n'iki byose hashyizweho minisiteri y'ubumwe namwe ntimugire ikibazo abanyamakuru niyo abanyamakuru izajyaho niyo bamara kubona ko itangazamakuru rifite akamaro urumva ridasenya ryubaka kandi rishyira mu gaciro ibyo byose bizatungana abantu bakagira ikibazo bazabyibwiriza babishyireho niba ari ikibazo niba ari icyuho niba ari pengo niba ari cyo pengo mu Kiswahili urimo kureba niba government mu myaka 28 igize gutya gashyiraho government ya minisiteri y'ubumwe urumva ntabwo yari joke nuko ntabwo yashyiraho government ngo ushyiraho institution ku hantu hatari icyuho abantu bajya babyumva neza kuko government kuko umwanya kuko iyo portefeuille isaba budget isaba ibyangombwa isaba iki byose de toute façon urabona ko mu Rwanda murakwepa ikibazo cyane ntabwo nkuko ikipezo nashaka kukigeraho nukubwira ngo ino minisiteri y'ubumwe yashyizweho ifite mu nshingano no gukunda igihugu urabizi ko byose babyongeraho nshingano mboneragihugu ifite akazi niba uyu munsi turimo kwiga icyo twakwita nk'ingero z'abami ba kera bashyizeho intore urugerero akaba ari byo Major General Bayingana yigisha mu itorero hashize imyaka ingahe ndavuga ko ari bigisha mu itorero ry'abanyamakuru urimo kureba hakwiye kuko n'aya leta yagiye atambuka ibyo yabishyize mu kabati muri tiruwari arabisimbuka yatabisimbuka ni jenoside tuvuga ntabwo umunsi biriho uyu munsi urimo kureba rero noneho igihugu icyo cyo cyose harimo na systeme dufite mu Rwanda bien sûr haba icyo guhagarika jenoside urumva habaho kumanaginga igihe cya post genocide ariko igihe cya nyuma ya jenoside ariko kirimo byo bitaga inzibacyuho ubundi bigoye ko mu Rwanda ujye gusanga yaravuyemo guhagarika jenoside guhumuriza abantu kugarura impunzi z'imbere mu gihugu izo hanze urajya kureba usange kubaka ubukungu n'iremezo no kusubiza abanyarwanda icyizere ni birebire sinshaka kubyinjiramo ntabwo ariyo topic twafasha ariko uyu munsi nanone ukareba ugasanga nyuma y'imyaka 27 kuko ino minisiteri yashyizwe mu mwaka utambutse urumva niho igihugu gitekereje kitariko reka dushyireho n'iyi minisiteri ishingwe ibi ngibi bigende gutya minisitiri wayo niki ihabwe n'inshingano bien sûr ihabwe n'ibizakurikiza so mu kibazo wambaje ubabona mu kugikwepa singikwepa ino minisiteri ifite akazi ko kwigisha abantu nayo kwigishwa ikaniyigisha ikanagira gute yuko gukunda igihugu kugihima usa nkaho uvuga uti jewe nkuremo akange karenge farudo umuzigo wanjye uzafatwe n'abazandi bazaza guhimana kwa generation kugira ngo uvuge uti generation yanjye yatambutse muri izindi zizirwarize ino minisiteri ifite akazi kenshi ndetse n'ibyo nashimaga yuko igihugu cyareje kikabaho kiti reka twe kurenzaho urumva tuvuge tuti ibibazo biriho higishwe gukunda igihugu bizanyura mu bumwe nkuko izina ryawe rimeze urumva ubumwe bufatika kwandika amateka mashya y'u Rwanda kubwira abantu ngo u Rwanda mureba n'urwawe n'urwanjye nta wundi urutwerera urimo kureba no kubwira abantu ngo niba generation zatambutse abo twavuga muze epique bakira abasore bigo mu busore bwabo ibyo navugaga mu kanya gatambutse ese wowe baye ngombwa ko mu bwawe cyangwa wavuga uti kubera ko niga muri kaminuza nziza nega mu ntebe zikaraga mu gihe abandi bigiraga munsi y'imiyinya jewe ntacyo nakora uwo mutima wo kutikunda wo kwikunda uturuka he mu banyapolitike b'iki gihe umutima wo kwikunda mu banyapolitike b'iki gihe nicyo nashatse kuvuga mu kanya ko wenda mburarangaje nkivuga muri kweka nse nkukigaruka kugira ngo cyumvikane neza urumva nk'ubu ushobora kuba uri umwana disons wavutse mu muryango w'umuntu wakundaga gukora cyane uvuka ku mubyeyi wari ufite depo icuruza ibicuruzwa runaka nashaka kuvuga mu mazina ko ntabwo turimo kwamazana kuri Primo Media TV urimo kureba ariko umurage n'iki byose kareneja ubu ngubu Primo igihe azaba mukuru agasanga wenda Primo Media TV na Primo Media Limited yateye imbere ni kiyasi cyuko utarebye neza kareneja ushobora gusanga atararinze legacy z'umuhate witwaye batwara Primo ya mbere ushyiraho ya kabiri mu gihe utazayimwigisha urumva ntago azamye strago wakoze mu gihe Primo ya mbere yatakaraga ukagarura Primo ya kabiri niwe icecekera
ntacyo bimubwiye, azaza ajya mu munyenga w'iya mbere n'indi ya kabiri washyizeho ugakereya, niba yitwara azasigara amangamanga. Urimo kureba nibyo navugaga kuri minisiteri irimo gushyirwaho uyu munsi. Igitera ibyo byose ni iki ngiki rero, igitera ibyo byose nubwo turi mu bihe by'imibabaro, kwibuka jenoside yakorewe abatutsi, kugira gute, urumva ntabwo biba byoroshye, ariko n'ikintu kimeze nko kugenda mu munyenga w'ibyo abandi bakoze hatariho uburyo bw'uruhererekane rw'imirage, elite, urumva izo legacies, indangagaciro ariko para amagambo. Urimo kureba ngo ubwire umuntu uti wowe, nibyo navuga mu kanya, nubwo uri muri kaminuza ntukwiye kwasama. Nabivuze mu kiganiro gitambutse kuri Primo Media TV, ntabwo igihugu gikeneye abasama muri iki gihe, turacyari kure cyane. Abafite ingengabitekerezo ya jenoside bariho, ugiye kureba ku mageneration n'abayikoze bamwe baracyariho, ari abasirikare, ari abasivile baracyariho, bari fresh, baratekereza, bari Burayi n'abatari Burayi, bari muri Afrika, n'abatari muri Afrika bari mu Rwanda. Hatabaye ikintu cyo kwigisha mu buryo bw'ihame, nko mu munya nibaza ikintu kimwe mu Rwanda gituma hatabaho uburyo bwo gushyiraho nk'inyigisho zirambye, tuvuge z'itorero. Kandi rero itorero ryari giye mfite amakuru adashidikanya hatari ivumbi yuko umuntu wagiye mu itorero ubishaka kubyanga ubyemere, wagiye ubyumva, wagiye utabyumva, ntabwo uva mu itorero nk'uko wagiye ukurikije management mu itorero, sibyo? Nanyuze mu buryo bwo gutegurwa, mu buryo bw'ubureme n'igihugu bwinshi, urabizi n'uburyo nabaye mu nzego z'umutekano nkiri mutoya kuzamuka. Ariko wibaze umuntu kuri level yanjye kujya mu itorero ngakuramo ikindi kintu numvaga ntumva neza, umuntu utarigeze muri izo nzego ngakure nkanjye abayeho gute? Abantu bitekereza ibyo bashaka, YouTube zaraje, imbuga nkoranyambaga zaraje, ibinyamakuru byaraje, bimwe usanga mu ndimi zacu dukoresha mu itangazamakuru ibyo bita pro, urumva, na contre, ugasanga hari ibintu biza nka propaganda. Bamwe kubera ko muri system biyumva gutya bavuga ibintu uko babireba, bamwe bari contre na system. Dukeneye abantu bashobora no gutandaraza hagati, bagafasha igihugu kwiyunga byisumbuye, no gufasha igihugu gutera imbere, no kwibutsa za generation ziriho uyu munsi ko izakoze ibyiza birahari byinshi, zirimo gutambuka imbere, zirimo gusaza. Igihugu kizarindwa nande? Urumva, igihugu nk'abanyapolitike bikuye uyu munsi ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa kane buri mwaka, urimo kureba muri mayindi yabo, uri umunyapolitike, uri mu ishyaka ryigenga, uri mu muryango, aho uri hose muri system uko umeze kose, nubwo waba wigenga, aho mbaze kuvuga haruguru, ufite mbega wigira iki kuri Gatabazi, wigira iki kuri XY, wigira iki kuri Bangango, wigira iki, niki wigiraho? Nicyo navuze ntangira ikiganiro. Niba uri mudashaka kunenga mugenzi wawe, ntabwo uruvuga ukuntu genda bitangiriye hafi meya kunenga mugenzi we. Ese sha kubera icyo uhora uba mu mwanya ya nyuma kandi tuba twahawe bikenewe byose, cyangwa wasabye bikeya? Wumvise abantu muri stambutse bavuze ngo batanga ngo basubiza bije uko yabaye bakayisubiza igihugu, uvuga ngo batayikoramo amakosa, just baguhe miliyari zo gufasha abaturage kugira ngo utazazicumuramo, ukozeho bikeya, izindi uzeretse auditeur general, umugita nguki uyu muntu umugenzi w'imari ya leta umusubije, kugira ngo ube intore, kugira ngo umuntu mwiza, kugira ngo ube imfura, kugira ngo umuyobozi mwiza, usubije miliyari zo kubakira abaturage, kubasanira ibiraro, kugira gute, wowe ufashe umwanya urabisubije. Ariko you don't understand me, ariko nta n'ingara ko bikugizeho. Ni ukuvuga ngo in other words, bivuze ngo abana bagomba kuva mu cyiciro cy'abafite imirire mibi, wabimye ibiryo, ariko nta ngaruka bikugizeho. Noneho ukajya kureba ugasanga nk'ubu ngubu twibuka hari ikintu umuntu nshaka kuvuga kijemo kidabe n'ikibazo cyo mbare kukivuga, n'abadukurikiye nta nabitumye nkivuga. Ujye wumva ko nko mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi yarimo kuba 94 bien from 1990 kuzamuka uko amateka bitwereka nuko amahame yo kwibuka bitubwira, usanga ari nk'umuntu ushobora kwibwira ngo yari netre muri genocide, to be non aliened, kuba udafite aho urarinye muri genocide, ukabibwira abantu bagakoma amashyi. Ikibi kirara mu gihugu ntufite aho bogamiye, donc uraho ngaho uvuga uti ntucyamagana, ntucyamagana, ntabwo gishyigikiye. Abantu baba mu gihugu bagiteza iminsi ntabwo bishoboka, ntabwo bishobora kuvamo. Which means wowe uraho ngaho uvuga uti genocide yabaho ntacyo bimbwiye, itabaho ntacyo bimbwiye. Ntabwo muri amateka y'iminsi turimo kuvuga uyu munsi, ndabivuga nakambije agahanga abantu bandebe neza kuri Primo Media TV. Ariko sinabivuga nsetse, sinabivuga nk'umwasama, ndabivuga nk'ikibazo cy'abantu bumva babaho muri politiki bavuga ngo ntabwo twanegura meya tutiteranya, wakoze nabi, ntabwo twashima meya, wakoze neza. Byase turi hagati no hagati, byazamba bitazamba ntacyo bitubwiye. Ariko uribeshya, ni nk'ugeze kumbwira ngo kuki tuvuga ko ikirende mu kiganiro cy'ubushize nabivuze
ngo tutaye u Rwanda nabivuze mu kiganiro gitushize abashaka bajye kuri Primo Televiziyo barakibona uravuga ngo ntibavuge kuri Ukraine na Russia kandi peteroli yazamuka gatera hejuru essence yazamuka transport fee yazamuka gatera hejuru na minerval and everything urabura kuvuga kuri Ukraine gute kandi bikugiraho consequence direct ku buryo wabishaka utabishaka which means dukeneye n'abanyarwanda bafite muri ya ministeri bumwe mushingano ifite cyangwa se izahabwa ntabwo izo ifite nazisomye mbe nazivuga bambabarire dukeneye no kubaka umunyarwanda ufite ahabogamiye ku cyiza urumva ushobora no gutuma icyo kibazo wambajije havamo produit yisubiza urimo kureba ntabwo dukwiye kuba tugira abantu bakibaza ngo se genocide ngo habonetse izindi mpamvu n'iki ngo yabaho ngo ntiyabaho dukwiye kuba dufite eleme ebyiri ibona ko yashoboka birayireba urumva ibona ko itashoboka pana gutandaraza ibona ko itashoboka ntiyashoboka nyine ku mpamvu ABCD sibyo ariko niba ikibazo kibayeho nk'iyo genocide yabaye yakorewe abatutsi umuntu akaba avuga ngo giye murabona ngo ntacyo gacaca yambwiye ariko nta n'icyo RPF yari imbwiye yahagaritse genocide kandi imagine simvuze ngo abantu bose bamenye nka David kuri kamera ntago abantu bose bashobora kunyura mu nzira isa niyo mpamvu hariho umugenerali wari uyoboye mobile force cyangwa batayo cyangwa se unité yabohoje ahantu runaka urumva hakabaho undi muntu witwa aba bantu bagize uruhare mu guhisha abantu muri genocide abarinzi b'igihango ine fact tugiye kureba ujya gusanga uriya general runaka colonel runaka wowe ingabo unité mu gace runaka ari hano ibumoso ari yahagaze mu cyuhoki sibyo niyo umurinzi w'igihango yahagaze mu cyuhoki ngiye kuvuga ngo bose n'abantu n'abajenero kubijyanye no kugira uruhare mu guhagarika genocide yakorewe abatutsi urimo kureba so tutarasoza rero cyangwa tugiye gusoza no kuvuga ngo ibyakozwe ni byinshi muri iki gihugu ariko ibigikeneye gukorwa ni byinshi sibyo nyamuneka ntabwo nshaka kwigana wa wundi wa muperezida we leta y'abatabazi ngo ibyaba ntibindi baneki byose urumva ariko nakoreka ngacengezemo ntabwo ugomba kuba netre kubera mu gihugu niyo umuhanda udakozwe ntabwo dushaka kubihuza na genocide ntabwo ukoze niyo abantu bariye ruswa ntabwo dushaka kugira ngo tubibalancing kuko abantu babalancing ikibi ku kintu kireba igihugu kubisigiriza kandi byamara kugira impact bikatugira impact twese ubu ugiye muri Amerika ukavuga uti n'umunyarwanda diplomasi y'u Rwanda itaratera imbere bahita bakwita mu genocide nubwo warihagaritse we mu Rwanda bakareba abantu bavuye mu byogajuru ntabo abantu bagiye ku isoko ya Nili ntabo abantu byose bakabisibanganya bakaza kubona resulta mu Rwanda equals genocide bavuga genocide genocide mu Rwanda nyine niho nturuka ibintu nk'ibyo ngibyo gukunda igihugu simvuze ngo wenda ni ibintu hari umuntu abwe ejo twari kumwe arimo ambwira uburyo ngo iyo ugiye nko muri ibyo bihugu wari urimo uvuga ukerekana pasiporo yo mu Rwanda ntibirirwa bakubaza niba warikingiye cyangwa utarikingije bahita bavuga tuyu nguyu nibwo ari wo mu Rwanda natambuka urumva page tuba twaragezeho hari n'abandi ngo bahita bakubwira bati kwa Perezida Kagame cyane nko muri za Senegal Cote d'Ivoire West Africa amakuru nsoma uzi ko nkunda gusoma no gukurikirana ibintu ushobora kuvuga u Rwanda burya igihugu kiba branded mu buryo bubiri butatu igihugu gishobora kugira branding y'izina ku izina ry'igihugu n'ibirango byacyo igihugu gishobora kugira branding kuri perezida wacyo igihugu kikagira branding ku mateka yacyo urumva mu Rwanda turimo gucungira ku mateka urumva kuri perezida kuko uvuze Perezida Kagame ahita babyumva vuba na vuba ati wa mu perezida gutya na gutya wagiye Darfur wagiye Cabo Delgado wagiye Central Africa wagiye gutya n'ikindi cyuza bakabyumva ariko abahageze n'uruhande rwa kane ntarivuze abageze mu Rwanda harimo no kuba wenda babasha kuvuga ati twageze mu Rwanda icyamaso mu buryo buri directed cya gihugu cyateye imbere nyuma ya genocide cya gihugu gifite isuku byose nk'ibyo ariko rero bizarushaho kuba byiza yuko mbere yuko tuba branded twibranding hanze twibranding imbere ku buryo umuntu w'imbere mu gihugu mu bwonko urumva ari ubanza kwibrandinga avuga igihugu cyanye ni cyiza kiratekanye perezida wacu isuku yacu byose imisoro yacu politike yacu ibintu nk'ibyo wa wundi akazaza asozereza ku ntambwe nayo wamaze gutera so ibyo numva rero biri mu nzira kandi bimeze neza ariko intera n'urugendo rwo kugendera cyari rurerure ndumva nta bindi narenzaho byinshi ibyo navuze ntago ari bikeya abadukurikiye bihangane barona dinanyije n'iki byose niko bigenda nta birenze biba bihari nakoze cyane David asante